Nabwo ncaceceka, nzapfa ngerageza kuvugira Afurika kuko niwo mugabane mvukaho. Sinakwibagirwa urwa Gasabo kuko nirwo rwangize uwo ndi we. Hello once again, ndi Itangishaka nk'uko mumaze kubimenya. Uyu munsi ndaje ngo dusangire ijambo. Gahunda ni ugusangira ijambo, ibyo uzi n'ibyo nzi tubuje byabyara ikintu cya fresh. Mbaza rero ngo uyu munsi tugiye kuganira kuki? Uyu munsi ndashaka dusangire ijambo. Uyu munsi ndi kwibaza, ese ni iki dukwiye gukora nk'Abanyafurika kugira ngo amahanga areke kudusuzugura? Ngiye kukubwira ibintu bitandatu, ubwo turasangira ijambo, nawe uraza kumbwira uko ubyumva. Let's go! Dore ibintu Afurika ikwiye gukora kugira ngo amahanga ayihe agaciro ikwiye kandi areke kuyisuzugura. Icya mbere, kwigira no kwihesha agaciro. Ariko ubwo nta kintu mwumva, umusaza we ngira ngo yarabitangiye. Much respect kabisa ku musaza. Afurika ikwiye gushyira imbere ubuzima bwayo bwite, ikirinda guhora isabiriza inkunga kandi ikirinda gutegereza ibisubizo biva hanze. Afurika ikwiye kwiyubakira ubushobozi mu bukungu, mu bumenyi, mu ikoranabuhanga ndetse n'ubushakashatsi. Ni ingenzi cyane. Icya kabiri Afurika ikeneye, Afurika ikeneye ubumwe n'imikoranire mu bihugu bya Afurika. Iyo Afurika itandukanye, byorohera abanyamahanga kuyicamo ibice no kuyikoresha. Kwishyira hamwe mu by'ubucuruzi, mu bya politike n'umutekano, nk'uko bigenda bigaragara muri Afurika Yunze Ubumwe, ni intambwe ikomeye. Icya gatatu Afurika ikeneye kugira ngo bagashakabuhake bareke kutuveyuka, kunoza imiyoborere. Ariko ngira ngo ibyo nta nubwo bireba u Rwanda rwacu, ubu ngubu rumeze gutya, ahubwo abandi bategereje iki? Amahanga menshi atinyuka gusuzugura Afurika bitewe n'imiyoborere idahwitse, ruswa n'ibibazo by'umutekano. Iyo abayobozi ba Afurika barangwa no kwishakira inyungu zabo bwite aho gukorera abaturage, biroroha cyane guhinduka ibikoresho by'abanyamahanga, bya ba gashakabuhake ba Kirombo. Ndabasuhuje. Icya kane Afurika ikeneye, gushyira imbere uburezi n'ubumenyi. Ariko umusaza, Mana yanjye, nzamuha inka, inka arazifite, aragabira abantu, nzamuha iki koko? Kwiga no guteza imbere ubushakashatsi buva muri Afurika ubwayo ni ingenzi cyane. Aka kantu mu kanota ahantu. Iyo Afurika ifite abaturage bize neza kandi bafite ubumenyi, byagora ba gashakabuhake kuyisuzugura, ntaho bamenera. Icya gatanu, kwihangira ibikorerwa imbere muri Afurika, made in Africa. Ariko umusaza koko, ubu dufite made in Rwanda, ariko se abandi Banyafurika mutegereje iki koko? Ubu ntabwo mwakwigira ku Rwanda, dore ko rwabaye n'urusitari? Ubu ntabwo mwumva u Rwanda koko? Ikomereza guhanga, gukora no guteza imbere inganda ku mugabane wacu bigabanya ubukene, bikazamura agaciro k'ibyo dukora. You get? Si ubwo muzi, Afurika iramutse ikoranye icyo twakora, twakwagura amasoko y'imbere muri Afurika ubwayo aho guhora turota kohereza ibicuruzwa hanze ya Afurika. Reka nivugire ku cya gatandatu, ari nacyo ngiye gusorezaho: gusigasira umuco n'indangagaciro byacu nk'Abanyafurika. Abanyarwanda ubu gahunda ni ugusigasira umuco w'Abanyarwanda n'indangagaciro na kirazira z'Abanyarwanda. Ahubwo Afurika muri he? Abanyafurika bandi muri he? Reka twikatarize dukomeze. Ba gashakabuhake abo ngabo bahora bashaka ko dukurikiza imico yabo. Hase kubera iki? Reka mbarabure: nituba dufite umuco wacu wihariye, urambye kandi wubashywe, bizagora ba gashakabuhake abo ngabo kudufata uko bishakiye. Reka nsoreze kw'aka kantu: Afurika ifite byose byayihesha icyubahiro: ubutunzi bw'umutungo kamere, abantu benshi bafite imbaraga, ndetse n'umwanya mu isi ugenda ugira agaciro. Ariko muri kubyumva, ngewe mbona ikibazo Afurika ifite no gusuzugurwa na ba gashakabuhake ntabwo ari icy'ubushobozi, ahubwo mbona ikibazo ari uburyo ubwo bushobozi dufite tubukoresha. Ese wowe ubona ari iki kintu cy'ingenzi cyihutirwa Afurika ikwiye gukora kugira ngo ireke gusuzugurwa na ba gashakabuhake aba ngaba? Duhurire muri comment. Nkwibutsa ko ibyo uzi n'ibyo nzi tubuje byabyara ikintu cya fresh. Peace and love, boom fire. Reka dusangire ubumenyi, duhurire hano muri comment, mumbwire namwe uko mubyumva. Nkwibutsa ko wowe warebye iyi video, kanda kuri subscribe, ubundi unibuke kudufollowinga kuri social media zacu, ari Itanga Ishaka kuri TikTok, Instagram ndetse na Facebook. Peace and love.